yirukanwe azira gusambanya ku gahato umugore wari waje gutanga ikirego aho nihuye nuko byari byifashe muri urwo rukiko rwisumbuye rwahuye ari rwo bita TGI noneho rero reka tujye mu magereza Byiza shuti bakunzi ba Bwiza TV ndetse na bwiza.com murasuhuzwa rero nange rutagengwa via tele nkuko rero twabibamenyesheje mu biganiro bihebuje bya Bwiza TV hazajya hiyongeraho n'ibindi bishya ikiganiro gishya rero mbazaniye cyitwa ahandi byifashe gute icyo ni ikibazo cyiza cyane ahandi byifashe gute niko ikiganiro kizajya kiba cyitwa muri icyo kiganiro rero ahandi byifashe bite tuzajya tugaruka ku nkuru zimwe na zimwe zavuzwe ariko noneho tubona ko twakoraho ubundi busesenguzi bwimbitse noneho turusheho kuzumva neza muri kino gice tuzajya tugaruka kuri izo nkuru kabone niyo zaba zaranyuzwemo n'abandi ariko noneho tuzikorera ubusesenguzi bwimbitse mu gice cya kabiri rero tuzajya tureba inkuru cyangwa se agashya bivugwa handi noneho tuyiganireho ari nayo nkeneye ko muzajya mutangaho ibitekerezo mutubwira icyo mwakora niba iyo nkuru mvuze ari wowe wigezeho wakwitwara ute byagenda gute noneho munaduha inkuru zisa nayo muzi ndetse munatubwira ibidasanzwe iwanyu ubona twazaganirira abandi ibitekerezo byanyu rero ndabikeneye cyane kugira ngo nzabashe kunononsora ikiganiro no kukiryoshya neza ni mu ntangiriro rero nkeneye ibitekerezo byanyu kuri uno murongo wa YouTube kugira ngo nzabashe kunonosora ngendeye ku byifuzo byanyu ndagusaba rero gukurikirana witonze hanyuma utanga ibitekerezo nk'uko nabigusabye noneho rero ahandi byifashe bite icyo ni cyumbaza nicyo ngiye kukubwira noneho nange nyuma nze kukubaza ngo iwanyu byifashe bite aho iwanyu byifashe bite inkuru rero zavuzwe haba uyu munsi ndetse no mu minsi ishize ese yewe ubwanjye ndazivugaho iki nicyo gice ngiye kubanzirizaho mu byavuzwe cyane rero na bagenzi bacu batubwiye yuko inkingi y'umutekano n'ituze by'abaturage yaje ku isonga mu byishimirwa n'abaturage mu bushakashatsi ngaruka mwaka ku miyoborere bwakozwe n'urwego rw'imiyoborere RGB ibyo ni ibintu twumvise mu makuru noneho buri wese atangira kumva ibihuye n'icyo umutima we wifuza mu bivugo hano mu nkingi umunani zarebweho iyo hakorwa ubushakashatsi batubwira ko iyaje ku isonga ku mwanya wa mbere ni umutekano n'ituze by'abaturage aho byaje kwegukana amanota 93 n'ibice 63 ku ijana birenda gusatira ya majwi umukuru w'igihugu Paul Kagame agira iyo yatowe nkingi n'umutekano bigaragara yuko abaturage cyangwa se abanyarwanda bishimiye umutekano bafite iyi ni inkingi y'umutekano kandi tuzi neza yuko nta mutekano ibintu byose birangirika igihugu kidafite umutekano ibindi byose birahungabana iyo nta mutekano uhari amaso yose abantu bayerekeza ku gisirikare cyangwa se ku nzego zishinzwe umutekano ugasanga na bije nyinshi niho yerekeza noneho ibindi byose bigasa naho bigenda gahoro gahoro ariko noneho hakitabwa ku mutekano bivuze ngo rero n'ibindi biri bukurikira iyi nkingi byose biraturuka ku mutekano abanyarwanda rero bari imbere mu gihugu
kuba barabajijwe muri iki cyegeranyo bose bagahuriza hamwe amajwi yabo ko umutekano n'ituze by'abaturage noneho RGB ikaza gukora pourcentage cyangwa se gakora icyegeranyo igasanga bifite 93% n'ibice 63% bigaragara yuko koko abanyarwanda bishimiye umutekano bafite hano mu gihugu kabane nubwo haba hari utundi tuntu tugenda tubasitaza cyangwa bagenda basitaraho ariko ibyo byose bikorwa hari umutekano hakurikiraho rero kurwanya ruswa no gukorera mu mucyo bikaza ku manota 88 n'ibice 97% kurwanya ruswa no gukorera mu mucyo ahangaha harabonahoze numva bibaza ngo ha kurwanya ruswa no gukorera mu mucyo kuki byageze amanota menshi kandi tujya twumva utuntu duto duto tugaragara cyane cyane mu nzego bajya bavuga polisi bikavugwamo ruswa ariko noneho nubwo muri polisi haboneka abantu bagaragaraho ruswa bakaba bahagarikwa mu kazi ndetse bakanirukanwa ariko noneho tuzi neza yuko polisi igira uruhare runini mu kurwanya ruswa ntabyera ngo de byanze bikunze ntihaburamo abayirya kuko nkuko tujya tubibona mu bindi byegeranyo nk'ibya Transparency Rwanda ariko noneho polisi igira uruhare mu gukumira no kurwanya ruswa kuba rero hari uwuzi wagusabye ruswa cyangwa uwo wayihaye ku bushake akayakira akagwa mu mutego nk'uwawe bajya bavuga yuko na n'urwego rw'umuvunyi iyo rujya kugaragaza abantu bafatiwe muri ruswa bagaragaza najyaga nsoma igitabo cyabo cy'urwego rw'umuvunyi bakatwereka kanaka yakatiwe imyaka iniyi yafashe atanga ruswa y'amafaranga 200,000 nyamara mukavuga muti abarya amamiliyoni n'amamiliyoni kuki batagaragara ariko mwabonye yuko byatangiye kugenda bigaragara aba state minister bagiye bafatanwa 500,000 aba ministri b'ubwabo bagiye bafatanwa amamiliyoni ibyo byose bigaragaza yuko ruswa yahagurukiwe muri kino gihugu cy'u Rwanda uretse ko hari abaca inyuma wenda bakaba bayirya ariko noneho ntabwo byabibuza kubona aya manota 88 n'ibice 97% kurwanya ruswa no gukorera mu mucyo noneho indi nkingi iyubahirizwa ry'amategeko riri kuri 88 n'ibice 89% kubahiriza amategeko ni ukuvuga ngo hari urwego nshinga amategeko n'urwego nyubahiriza tegeko ibyo byose rero iyo amategeko yamaze gushyirwaho yasohotse mu igazeti ya leta byanze bikunze agomba kubahirizwa iyo amategeko atubahirijwe rero hakurikiraho gukurikiranwa ari nabwo ribu izamu iyo waciye ukubiri n'itegeko bariya bagabo bo muri rwego rw'inyuguti eshatu ribu byanze bikunze nabo baragucakira bakagukurikirana byumvikanye yuko rero hagomba kubahirizwa amategeko utayubahiriza ugacukubiri nayo wacukubiri nayo nayo akahita akwerekeza hariya hepfo muri gereza bitewe naho iri bitewe naho muri hanyuma rero iyubahirizwa ry'amategeko riri kuri 88 n'ibice 89% urumva yuko naryo risa naho ripfa kugera ku rwego rwo hejuru noneho indi nkingi uburenganzira mu bya politike n'ubwisanzure bw'abaturage bifite 88% uburenganzira mu bya politike uburenganzira mu bya politike ni ukuvuga yuko niba uri mu muryango RPF inkotanyi ntawe ubikurebera nabi ntawe uyikubaza ntawe ugutoteza ngo nturi mu ishyaka ryanjye niba uri muri Green Party ntawe ugutoteza ntawe kwima serivisi kwa muganga ntawe kubuza kujya muri bisi ntawe kwima amafaranga muri banki ntawe kwima inguzanyo ngo nuko uri mu ishyaka cyane ko kugeza ubu ngubu imitwe ya politike dufite mu Rwanda ihuriye mu ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki ariryo twita forum aho bahuriza ibitekerezo hamwe bakabasha kubicoca bagamije guteza imbere igihugu
nabashije kugira amahirwe yo kujya mu nama yabo yo muri Yahuriro y'imitwe ya politike icyo gihe RPF bari bagifite SG François Ngarambe wasangaga ibitekerezo babanza bakabajyaho impaka bakagundagurana noneho bikaza kugera aho bakabifatira umwanzuro ubwo rero uburenganzira mu bya politike buri munyarwanda wese yemerewe gukora politike nziza atari politike isenya atari politike y'amacakubiri ubwisanzure bw'abaturage nabwo rero nta muturage wava hano ngo ajye muhanga najye ari muhanga bamubaze ngo wowe kuri uruwo mu majyaruguru ugeze hanute ubwo ni ubwisanzure bw'umuturage nta laissez passer yo mu gihugu hagati nkiyigeze kubaho mu bihe byabanje ni ubwisanzure bw'abaturage rero ahakora icyo ashaka karya icyo ashaka akajya aho ashaka agakora imirimo yateguye ubwe agakora ibyo asaba amabwiriza ya leta nta kiboko ntaki hari abantu burya bajyaga batinya umuganda bazi ngo umuganda ni uburetwa ariko noneho abanyarwanda bamaze kubona yuko umuganda ari ubwisanzure ni n'ubusabane cyane ko iyo mushoje umuganda mukora inama mugakemura ibibazo by'abaturage bigakemuka bikarangira bikava mu nzira ndi umwe mu bantu bigeze kujya basa naho banga umuganda ubwo ariko nari ngisezererwa mu ngabo icyo gihe numvaga yuko imirimo nakoze irimo kurwana ihagije nta muganda urutuwo nguwo nkumva yuko abandi batabashije gukora nk'ibyo nakoze aribo bakwiye gukora uwo muganda ariko nyuma yaho naje gufata umwanya aho nari ntuye ku gisozi njya mu muganda ngiye mu muganda asanga n'ubusabane habayo morali habayo gutebya habayo kuganira hanyuma tunashoje kubera yuko abantu babakire baho ku gisozi twayituziranye tujya ahantu bokesha inkoko bazana icyo kunywa turarya mpita mvuga ni kuva ubu ngubu ntabwo nzongera gusiba umuganda ubwo nkumenyera ntyo nibuka ko no muri uwo muganda twakemuriyemo ibibazo hari abantu twari duturanye nabo bafite ibintu bisa naho by'amadayimoni batejwe biza bikabahondagura batazi ibyo ari byo aho ngaho muri uwo muganda niho habonetsemo umuntu w'umuvugabutumwa yiyemeza kujya kubasengera kandi nizeye yuko yabasengeye ibintu bigenda neza kuko nyuma yaho ubuzima bwarakomeje urumva iyo ikibazo atakigeza mu muganda ibyo bintu byari gukomeza bikabahondagura cyangwa se bakajya kubikemura mu bundi buryo urumva rero yuko umuganda ukemurirwamo ibibazo byinshi abafitanye amakimbirane gusa hari abantu b'abakire batajyaga bawikoza ahubwo bakohereza abakozi babo bo mu ngo baba barinda ibipango ndetse n'ababogereza mu modoka ariko nyuma yaho ndibuka yuko ndi kuri radio ndigeze gushyiraho ijwi ry'umuyobozi umwe w'umudugudu wayoboraga Musave yiyama abo bakire atumiza mu nama ntibaza ahubwo bakohereza abakozi babo hanyuma rero nari nkomoje kuri ibi ngibi by'ubwisanzure bw'abaturage aho buri muturage akora icyo ashaka ariko kitanyuranyije n'amategeko kuko nawe nanyuranya n'itegeko baba abagabo bo mu nyuguti eshatu rib bazamutambikana inkingi y'imiyoborere abaturage bagizemo uruhare kandi daheza iri kuri 88 n'ibice 4% imiyoborere abaturage bo ubwabo babigizemo uruhare ibi ngibi aho RGB ihera nzi neza yuko hariya mutugari dutuyemo kuko nanjye aho ndi mba muri njyanama y'akagari hariho igihe kigera bakaza kudusaba ibitekerezo bati murabona mu kagari kanyu ni ibihe bitekerezo twajyana ku rwego rw'akarere burya no muri njyanama iyo igiye guterana yaba iy'akagari cyangwa iy'umurenge bodi cyangwa se komite nyobozi ya njyanama babanza kohereza invitation mbere y'iminsi 7 iriho ibintu bizigirwa muri iyo nama njyanama noneho bagusaba yuko nawe mu mudugudu wazamukiyemo cyangwa mu kindi cyiciro wazamukiyemo utange igitekerezo kikaziyongera kuri ibyo ngibyo noneho mukabyigira hamwe iyo mumaze gukora inama njyanama rero raporo ihita ikorwa ikajyanwa ku murenge
ubuyobozi bw'umurenge bugasesengura bimwe mu byo mwabasabye cyangwa ibyo musaba bukabandikira bubasubiza ngo twabibonye ibi ngibi tuzabikoraho iki cyangwa se tuzabikoraho iki nguko uko ibintu bihererekana ari nabyo RGB wenda yaba yarahereyeho kubijyanye n'uruhare n'abaturage bagira uruhare mu miyoborere yabo noneho indi nkingi ni imiterere ya serivise n'imiyoborere mu bukungu n'ubucuruzi bikaba bifite amanota 79 n'ibice 98 ku ijana imiterere ya serivise n'imiyoborere mu bukungu n'ubucuruzi ahangaha rwose twabibaza PSF cyangwa se urugaga rw'abikorera ku giti cyabo nibo bazi ibijyanye n'ubucuruzi uburyo wenda ya manota yabonetse noneho imitangire ya serivise ubwo noneho tuvuye muri serivise z'ubucuruzi tuje mu mitangire ya serivise ubwo ni serivise uhereye ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rw'intara cyangwa se n'umujyi wa Kigali ahangaha muzi yuko mu nzego z'ibanze urwego rwa nyuma n'urwego rw'isibo urwego rw'isibo ngira ngo muri no minsi abatwara sibo buri munyesibo wese bamuhaye ikayi yo kujya yandikamo abaturage bose afite mu isibo ye mu ngo 15 noneho akamenya ibibazo bya buri muntu noneho akamenya uko abaturage baraye abashyitsi baharaye nabahaje basanzwe batazwi ayo makayi barayahawe abatanze mitiwere abatarayitanze n'ibibazo bahuye nabyo kugira ngo wende inzego zizabashe kubafasha ariko none ubuhiyo hiyongereyeho urundi rwego njyanama y'umudugudu twayitumenyereye njyanama y'akagari iy'umurenge iy'akarere noneho kubera ko mu mujyi wa Kigali twebwe uturere twacu tutakiyoborwa na za nyobozi n'abayobozi nshingwa bikorwa b'uturere abo bita ba DEA akaba yungirijwe na DEA nta njyanama z'uturere zihari ahubwo birasimbuka bikajya kuri njyanama y'umujyi wa Kigali biva kuri njyanama y'umurenge bigasimbuka bikajya kuri njyanama y'umujyi wa Kigali ariko mu ntara no mu turere uturere two dufite njyanama ubu rero hiyongereyeho na njyanama z'umudugudu ubusanzwe njyanama y'umudugudu yabaga igizwe n'abaturage bose b'umudugudu ariko noneho hagiyeho njyanama z'imidugudu rero zatowe zite zatowe n'abagize komite y'umudugudu babandi batanu hatora abajyanama b'ubuzima abakangurambaga b'ubuhinzi hatora nabandi baragenda bitoramo komite y'abantu batanu bagize njyanama y'umudugudu ubu rero umudugudu nawo ufite njyanama uko twebwe ku kagari tuba duhanze amaso akagari ubwo izo njyanama nazo z'imidugudu zizajya ziba zihanze amaso komite nyobozi y'umudugudu bivuze ngo komite nyobozi y'umudugudu ubu ntabwo bikiri ngombwa yuko yeguzwa na njyanama y'akagari ahubwo izajya yeguzwa na njyanama y'umudugudu nguko uko rero mu mitangire ya serivise uko ibintu bigenda bizamuka ibintu ari uruhererekane naho mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage byo bifite 75 n'ibice 51 ku ijana kuzamura imibereho myiza y'abaturage ni ukuvuga ngo za VUP bigaragara yuko zishobora kuba zicumbagira zitaragerageza kubazamura gahunda ya gira inka abaturage bamwe zarabananiye noneho numvise strategy yarahindutse ntabwo bazajya bayiha ubabaye cyane bazajya bahihuyishoboye kuko bigaragara yuko iyo bahaye nk'umuntu utayishoboye ipfa nabi ugasanga nta musaruro itanze nk'uko uwayimugabiye abyifuza ari we nyakubahwa perezida Paul Kagame ugereranyije rero n'umwaka ushize hari bimwe mu bipimo byagabanyutseho amanota nko mu mutekano ituze by'abaturage bigaragara yuko bagabanutseho kabiri twabonye ko ari 93 ku ijana umwaka ushize wari 95 ku ijana noneho byagiye bigabanuka bimwe na bimwe mu bujyanye n'ubwisanzure bw'abanyarwanda mu gutanga ibitekerezo amanota yatanzwe ni 86 ku ijana ubwisanzure bw'abanyarwanda mu gutanga ibitekerezo murabizi neza yuko
cyane cyane abari ku maradiyo mwirirwa mwakira ibitekerezo byaba ibyanditse mu buryo bwa SMS ndetse mukakira n'amatelefone ugasanga umuturage ari isanzura mu gutanga ibitekerezo ariko nubwo nyuma yaho uza gusanga hari bamwe mu bavuzwe cyane cyane bagitifu b'imirenge nabo tugari asubira inyuma akajya kubwira uwo yumvise kuri radio ngo buriya ubuvuga iki ubwejagura ibiki ubona byankoraho iki ubona wankoraho iki genda iyo radio wabwiye gukemurira ibibazo usanga utuntu nk'utwo tujya tubaho ariko ntibibujije yuko abaturage igitekerezo aba yagitambukije burya niyo abadepite baje mu nteko z'utugari n'imirenge abaturage bagahabwa ijambo burya nabwo n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo noneho rero mu gihe ubwisanzure bw'itangazamakuru uri kuri 75% n'ibice 43% ku ijana naho uburyo abanyamakuru bishimira uko bagera ku makuru ni 46% ku ijana ubwisanzure bw'itangazamakuru itangazamakuru reka mpere kera tugifite itangazamakuru ryandikwa mu binyamakuru icyo twitaga print media kuko naryo naribayemo ahangaha iki gihe gyewe nahamya yuko icyo gihe ryari ririmo akajagari gateye ubwoba cyane kuko buri wese yaricaraga kandika inkuru kugira ngo acuruze agakora ku buryo ashaka inkuru twitaga rubaba uwabaga adafite inkuru ya rubaba ntabwo ibinyamakuru bye byagurwaga hari ahantu twakoreraga hariya muri Saint-Paul twari tuhahuriye turi ibinyamakuru byinshi bariya abana bacuruzaga ibinyamakuru ku muhanda iyo yazaga turi gukora icyo bita layout turi gutunganya ikinyamakuru wamwereka front page iyo atabonagaho imyenda ya gisirikare ntabwo icyo gihe wagurishaga ariko iyo babonagaho imyenda ya gisirikare wenda bavuga ngo koloneli kanaka yibye imbunda aho ngaho baguhaga avance hakiri kare yego hari n'abanyamakuru nabo mu buryo bw'ubucuruzi bandikaga inkuru zitari zo z'impimbano kugira ngo babashe gucuruza ariko noneho byaje kugera aho rwose inzego zirabihagurukira kuko ibyo binyamakuru byendaga guteza akaduruvayo mu gihugu ariko noneho ubwisanzure bw'itangazamakuru jyewe nkurikije igihe maze mu itangazamakuru kuva mu mwaka w'2005 nta na rimwe nari nigera nitaba urwego kubera yuko nakoze inkuru runaka kandi ntibyambuzaga kuvuga hanyuma rero uburyo abanyamakuru bagera ku makuru byo biragoye aha ya manota niyo 46% ku ijana niyo kugira ngo umuntu runaka azaguha amakuru biragoye yemwe no mu baturage iyo bakuzi ngo uri umunyamakuru bakabona ngo ufite telefone aravuga ngo ntufate amajwi ibintu byose ntufate amajwi ariko se kuki mutinya kumvikana kuri radio cyangwa gufatwa amajwi hari naho najyaga nyura mfite recorder abantu kugira ngo bampime bagatangira bakamoka bati nujyana uzajyana ibyo ngibyo mu bayobozi rero usaba umuyobozi randevu ndi umunyamakuru kanaka w'ikinyamakuru Bwiza TV cyangwa .com nkeneye ko tuganira kuri iki n'iki agahita akubwira ngo buretse ndaguhamagara buretse ndaguhamagara ugaheruka ibyo ngibyo kandi inkuru yawe urashaka kuyitanga abandi kubona amakuru rero byo ahangaha RGB ya nkeka yuko bashobora kwemeranya n'amakuru noneho rero nuko byifashe ahandi mu kiganiro ahandi byifashe gute kuri Bwiza TV nuko byifashe muri icyo cyegeranyo muri iriya nzu iri hariya hejuru ya zigama CSS hariya iremera muri RGB reka rero nyarukire no mu butabera ariko noneho hano baratubwira ngo urukiko rwisumbuye rwahuye rwiyemeje kwikorera iperereza ku kirombe cyaguyemo abantu batandatu ahangaha ni ya nkuru ya hariya mu murenge wa Nyanza mu karere ka mu murenge wa Kinazi mu karere ka Huye aho abantu bacukuraga amabuye y'agaciro bakagera muri metero zitazwe umubare ariko nyinshi cyane noneho ikirombe kikaza kubahanukira muzi uburyo inzego zakoze ibishoboka byose ngo zibakuremo noneho birananirana umunsi wa mbere biranga umunsi wa kabiri biranga icyumweru kirirenga baza gufata decision yuko bahasiba noneho bagateraho indabo hagahinduka imva y'abo bantu batandatu baguyemo ibyo bintu twabikurikiranye noneho rero ababigezemo uruhare birumvikana yuko
bageze mu rukiko baravuga ngo urubanza rw'abaregwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe ikinazi mu karere ka Huye rwagombaga gusomwa ku munsi w'ejo kuri 31 kwakira 2023 ntirwavuyemo imyanzuro yari yitezwe kubaburana kuko urukiko rwisumbuye rwa Huye ruruburanisha rwiyemeje kuzikora iperereza birumvikana yuko umucamanza yasanze impande zombi hari ibimenyetso bibura rwaba ku ruhande rw'ubushinjacyaha ndetse no ku ruhande rw'abaregwa noneho urukiko ruhitamo gusubika urubanza kugira ngo bazajye kwishakira ibimenyetso hano rero iki kinyamakuru cyaganiriye na bamwe mu bari bahari bagitangariza ko bishimiye iby'uru rukiko rwatangaje yuko rugiye kwikorera iperereza aho kugira ngo bagendere ku bitangwa n'ubushinjacyaha cyangwa se iby'abaregwa hanyuma rero aho nihuye nuko byari byifashe muri urwo rukiko rwisumbuye rwahuye ari rwo bita TGI noneho rero reka tujye mu magereza Minisitiri Gasana yatunze urutoki bamwe mu bakozi ba RCS kwinjiza ibiyobyabwenge muri gereza ibi Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu Gasana Rufredi yabigarutseho ejo hashize ubwo yahuraga n'abayobozi bashya b'inama nkuru ya RCS Gasana rero yagaragaje ko kuri ubu hari abakozi ba RCS RCS ni Rwanda Correction Services n'abakozi ba cya kigo kigororero urwego rw'igihugu rw'igororero abo bakozi rero ngo barangwa n'imyitwarire idahwitse ituma mu magororero atandukanye hinjiramo ibintu bitemewe birimo telefone ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi abakozi bagira uruhare mu kubyinjizamo hanyuma nigeze kuba ndi mu kiganiro rimwe kuri Radio Flash noneho ngiye kubona mbona umwe mu bakozi wakoraga ikiganiro cya RCS nawe wigeze gukora ku maradiyo arampamagara ati viateri ndabizi neza yuko uri mu kiganiro ariko dukeneye kujyana nawe hari event ya RCS tugira ngo ugiye gukavaringa bashyize mu modoka yabo nziza cyane ubwo ikiganiro nakoze uburyo niyeranja nanjye nshyiramo ibyarangiye kugira ngo njye gukurikirana iyo nkuru bwari n'ubwa mbere ngiye muri kino kigo hanyuma twerekeza muri gereza ya Kimironko cyangwa se gereza ya Gasabo niko yitwaga yari ikiri hariya ku Kimironko batwaka ibyangombwa batwaka telefone noneho ngiye kubona mbona bakinguye kiriya cyugi kinini cya gereza ndavuga ni noneho viateri umenya leta yari yarambuze noneho ifunze ntanaburanye kuko bwari ubwa mbere mpengereje muri gereza twinjiye muri gereza tubona abagororwa batonze umurongo duca hagati tujya mu gisare cyabo niba ari inzu mberabyombi niba ari urusengero ntago mbizi kumbe tujyanye na Mavenge Sudi n'abandi banyamakuru bari mu witwa uyu nguyu Jean Paul Nkundi neza urya yakundaga gukora ibiganiro bya RCS cyane uyu nguyu uriho ukurikiranwa ibijyanye n'imanza za Jolie na Preskida abo ngabo ngira ngo mwabisomye mwanabibonye hanyuma ntago nari nzi objectif ihari ko ari yo kurwanya ibiyobyabwenge muri gereza hanyuma Mavenge Sudi aracuronga nanjye nshyira rikoda hariya ariko ndikodinga umutima utari hamwe numva yuko nge narangije gufungwa hanyuma dufata amajwi umuyobozi w'iyo gereza araza atanga ikiganiro nibwo namenye icyo twaje gukora ariko noneho ndakumenyesha yuko icyuya cyari cyavuye mu mutwe cyamaze kugera mu ipantaro kubera kugira ubwoba bwo kuba ndi muri gereza hanyuma rero tumaze gusohoka nasubiye kuri radio ntangira gutanga ubuhamya mvuga ngo namenyereye gereza abantelefonye baravuze bati kavuna umuheto utaranigirwa mu kirizi yagira ngo ninzo ntizindi uwagutwarayo wambaye amapingu nibwo wabyumva ariko objectif kwari kurwanya ibiyobyabwenge muri gereza kuko baduhaye ubuhamya banatubwira naho babitwara n'uburyo nyine aba bakozi ba RCS bagerageza kubibafashamo noneho rero minisitiri yagize ati nibura 97% by'ibyinjira mu magororero
bitemewe biba byagizwe mu ruhare n'abakozi barasiyese. Ikindi kigaragara mu magororero n'ubucuruzi bukomeye bukorerwa mo harimo n'ubwoko butandukanye bw'ibiyobyabwenge nk'uko nabivugaga. Bimwe mu bikunze kwinjirwa mu magororero kandi bitemewe birimo telefoni, urumogi, pakimaya, ibikamba ndetse n'ibindi. Kuri iki kibazo umuvugizi wa RCS SP Rafiki Daniel yagaragaje ko uru rwego rushyize imbere imikorere myiza ku buryo ugaragaraweho amakosa akomeye ahita abihanirwa. Igihe umuntu asohoka avuye muri gereza akakubwira ubwo bucuruzi buriyo nk'uko minisitiri yabivuze, akakubwira n'uburyo abariyo banafite amafaranga. Burya hari abari muri gereza banatunze ingo zabo. Urumva rero yuko abakozi ba RCS baba babigizemo uruhare, kabone nubwo hari ababaca muri humye akaba yafatira indazi akabumbiramo ishashi irimo urumogi, akaba yafata umutsima akawarikana n'urumogi ku buryo abari buwurye bari bumere nk'abarunyweye. Ibyo byose RCS bikwiye kubikontrola, hanyuma ayo matelefone akavamo, kuko tuzi neza yuko hari abajya bahamagara bari muri gereza. Hanyuma rero mu Ruhango byifashe bite, mu kiganiro Ahandi byifashe bite kuri Bwiza TV. Wowe dukurikiye rero nkwibutse yuko nkeneye ibitekerezo byawe byo kugira ngo iki kiganiro Ahandi byifashe bite tuzabashe kukinonosora neza, kugira ngo buri wese ajye ahora agitegereje. Mu Ruhango uko byari byifashe, inkuru ihari nabashije kwegereza umutima ngo ni umugabo witwa Bimenya Imana uri mu kigero bigaragara yuko ashobora kundusha imyaka 2 y'amavuko, ngo arembeye kwa muganga nyuma yo gusanga umukobwa we asambana agafata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima. Ahangaha nakubaza ntese usanze umukobwa wawe abahungu rwose bari muri yagapfe yagapfe wahitamo kwiyahura ngo nuko umukobwa wawe nawe yiririye uwo munyenga yarakeneye ukiyambura ubuzima, kandi nawe ubwawe ufite umugore wawe ubikorana nawe? Ibi ngibi ntabwo ari byo. Ngo byagenze bite rero? Byabereye mu mudugudu wa Rebero mu kagari ka Gikoma, umurenge wa Ruhango mu kagari ka Ruhango. Ahangaha ni ahantu nyura iyo manuka njye iwacu mu murenge wa Ntongwe mu karere ka Ruhango, aho bita Igikoma. Bamwe mu baturanyi rero b'uyu mugabo bavuga ko yatashye saa 3 za nijoro, ni 21 babyanditseho zo ku cyumweru kuri 29, asanga umukobwa we arimo gusambana. Noneho batangira gutongana, ahita yinjira mu nzu afata umuti wica arawugutomera atangira gusamba. Ehe, nawe atangira gusamba yihora umukobwa we. Ameze nk'abahima bamujinya, barihima bamujinya bazi uwo mugani murahuzi. Abahuzi bazatubwira icyo barihima bamujinya yakoze, muzabyandike muri komenti abandi bazabisome, kuko jyewe ntabyo mvuze. Ubuyobozi bw'umurenge rero wa Ruhango buvuga ko uyu mugabo washatse kwiyahura koko, ngo byari bitewe n'uko yasanze umukobwa we asambana. Nuko Gitifu Kayitare Werarisi yabwiye igitangazamakuru. Nuko rero ababyara abakobwa, niba mudashaka yuko hari abahungu bazabakoraho, ubwo uburyo muzakumira icyo kibazo simbizi. Niba muzabagurira amajipo ariho ingufuri simbizi, bikazabarinda kwiyahura. Noneho rero reka twikomereze, burya no hanze tuzajya tugerayo mu kiganiro Ahandi byifashe bite kuri Bwiza TV. Reka nyarukire hariya hakurya muri Uganda, ni kwa mukuru wacu Yoweri Kaguta Museveni. Aho ngo umugore yaje kuregera umupolisi umugabo we, noneho birangira musambanyije. Igipolisi cyo mu gihugu cya Uganda cyategetse abaturage kujya bagira amakenga mu gihe bakiriwe n'umupolisi badahuje igitsina. Ehe, ni ukuvuga ngo niba ngiye kuregera umupolisi w'umugore ninitonde. Ariko muri komenti hari uri butubwire ati jyewe ahubwo saho yaba nkuye.
The Monitor yanditse ko umupolisi wari ushinzwe ishami rya CID kuri station ya Namusita mu karere ka Buyede witwa DIP Geoffrey Barikoa yirukanywe azira gusambanya ku gahato umugore wari waje gutanga ikirego cyihohoterwa akorerwa n'umugabo we nuko ni nkaho yamubwiye ati ndumva ikigabo cyawe cyarakuzengereje reka nkwihoreze uyu mugore rero utatangaje amazina inkuru ye ivuga ko yagiye kuri iyo station ya polisi ajyanwe no kurega umugabo we wari wamukubise akamukomeretsa bitunguranye ageze kuri polisi byabaye ngombwa ko abapolisi bamujyana iwe mu rugo gufata uriya mugabo ariko bagezeyo basanga umugabo adahari byatumye uriya mugore asubira kurara kuri polisi kuko yari yatinye kugoma mu rugo ngo umugabo atamuzanga akamugirira nabi muri uko gusubirayo n'abapolisi byabaye ngombwa ko uriya Geoffrey amushakira aho kurara ariko birangira ahisemo kumujyana iwe mu rugo agezeyo amusambanya aramusambanya nyuma yo kumugaburira ku munsi wakurikiyeho nibwo umugabo w'uriya mugore yaje gufatwa ndetse acibwa n'amafaranga yo kuvuza umugore we arayatanga hanyuma umugore ahita natanga ikindi kirego ubwo yagize ibirego bibiri hari ugukubitwa hari no kurongorwa arega uriya mupolisi wamusambanyije yanze kuba nyirarunyonga umuvugizi wa polisi ya Uganda Fred Enanga yemeje ko koko uriya mupolisi yakoze kiriya cyaha ashimangira ko ibyo yakoze bitagomba kwihanganirwa ariko nasaba abaturage kujya bagira amakenga cyane cyane mu gihe babona umupolisi uri kubaha serivisi badahuje igitsina wowe rero musore nawe nkumi na musore cyangwa mugabo nujya gusaba umuntu serivisi ari umugore akakubwira ati ko mbona nakubengutswe uzabishingukamo wigendere ugendere kuri izi mpanuro z'uyu mupolisi hanyuma rero ako na gace ka mbere ahandi byifashe bite uko nibyo niko byari byifashe aho tumaze kubona noneho icyo nakubwira mu gice cya kabiri tega amatwi inkuru ngiye kukubarira ndayivuga ntasoma hanyuma nze kuguha ibibazo uzasubiza muri comment iyi nkuru ngiye kuyivuga ntasoma kuko iri mu mutwe wanjye hanyuma ndibuguhe ibibazo uri bunsubize muri comment uku niko byari byifashe mu murenge wa Cyabakamye mu karere ka Nyanza no mu murenge wa Gikomero mu karere ka Gasabo aho buri rugo rwahawe amafaranga arenga miliyoni iyo niyo nkuru ngiye kukubarira ntayisoma hari umushinga witwa Give Directly uburyo ukorana na leta y'u Rwanda ni nkuko n'indi miryango yose ikorana na leta y'u Rwanda kandi noneho tuzi muri kiriya cyegeranyo twabonye mbere kumukuzamura imibereho myiza y'abaturage hari ibindi bikorwa byinshi bigenerwa abaturage birimo VUP imirimo y'amaboko birimo direct support ndetse n'ibindi na gahunda ya girinka ariko noneho iyi Give Directly iyo iza bagahitamo umurenge umwe mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu karere cyangwa mu ntara babona ukennye kurusha iyindi noneho buri rugo rugahabwa amafaranga arenga miliyoni aho mperuka nabashije kugera nibuka neza ni mu murenge wa Cyabakamye mu karere ka Nyanza ndetse no mu murenge wa Gikomero hano mu karere ka Gasabo umurenge uhana imbibi cyangwa se uturanye n'umurenge wa Rutunga ntuyemo amafaranga rero atangwa ate babanza kubarura abaturage bose ntawe baciye ku ruhande umuntu utemere kuri aya mafaranga ni umukozi wa leta ukora akazi ka leta wenyine gusa abandi baturage bose utitaye ku cyiciro utitaye ngo runaka afite iduka utitaye ngo runaka afite ikiniki kiniki buri muturage wese aribaruza hanyuma bagahabwa amahugurwa y'uburyo amafaranga azakoreshwa kandi ayo mafaranga yose acishwa kuri telefone mu byiciro bibiri icyiciro cya mbere ni amafaranga agera ku 300,000
aya mafaranga barakubwira ngo wowe muturage kemura ikibazo cyose wumva kikubangamiye kibanze kive mu nzira kwaba ari ukunywa umwe kwaba ari ukwishyura ideni ryishyure kwaba ari ukugura igodora uyigure ukemure bezuwe zose nushaka uburu we mugabo ukemure bezuwe zawe zose bezuwe z'abagabo nabo banakemura namwe murazumva uwo urumva wahera kuyihe baramutse bakubwiye batyo ubinyandikire muri comment bakubwiye ngo kemure bezuwe zawe zose we mugabo wahera kuyihe nzaba nirebera ibyo muzanyandikira hanyuma rero aya mafaranga bayohereza kuri telefone noneho rero nk'abantu nabashije guhura nabo ngenda aho ngaho aho amafaranga yagiye atangirwa mu byukuri barabanza bakayakemuza bimwe mu bibazo hari uyabona ukabona agiye guzigodora koko akemuye ikibazo cyo kurara nabi ukabona undi aragiye aguza amabati agasakara ikiraro cy'inkazi ukabona undi aguza umurima ukabona undi aguza inka ahubwo inka zagira inka muri ibyo bice nazo zarakabonye kuko abenshi baranazigurishije karahava ukabona undi atambikanye ingurube bakagenda bakemura ibibazo muri tranche ya mbere bahawe noneho ikindi cyabonye cyashara ni abacuruzi cyane cyane abacuruzi inzoga za nguvu inzoga zaranywewe kwerekwere zaranywewe ku buryo n'umuntu yatumiraga agahamagara undi ati give yateyemo ngwino tumwe baranyweye koko bezuwe zabo zirarangira ariko noneho babagaye bategereje tranche ya kabiri igera mu 180,000 yo niyo kuza ukora umushinga wasabiye amafaranga wa mushinga wasabiye amafaranga noneho ukabasha kuwushyira mu bikorwa cyakora hoho koko ni usanga umuntu yaguze isambu yavuguruye inzu ye yakoza iduka hari n'abajya gusezerana n'abagore babo babanaga badasezeranye cyane ko nayo mafaranga yaje ahanini acishwa kuri mobile money z'abagore gusa hari n'abagerageje kuyacisha muri sako kugira ngo bizigamire ariko noneho abo hanze yabo wasangaga bo bavuga bati ayo mafaranga twebwe azatugeraho ryari ugasanga bamwe baranakwiza ibihuha ngo haravaho gikomero hajyaho bumbogo ugasanga uyu bumbogo arabeshya abandi ngo haravaho gikomero hajyaho bumbogo haravaho cyabakamye hajyaho undi murenge abaturanye ibyo ngibyo ntabwo ariko bimeze nabajije abo muri give directory yuko imirenge ibiri ituranye idashobora guhabwa cyane ko umurenge bajya kuha amafaranga bakurikije banagendera no kubwizigame baba bafite muri sako bagasanga iyo sako iri hasi nta bwizigame bihari kandi koko wanitegereza iyo mirenge ugasanga bafite nk'agasantere kamwe gasa naho kiganjemo abantu bakeya bafite amafaranga ahandi mu byaro amafaranga ntayo gusa nta byarankode bigaragara ko hari nabagitifu tugari bagiye babigiramo amanyanga ugasanga yashyizemo abo mu miryango yabo badatuye aho ngaho hakabona abahamagara bene wabo bakaza gutura aho ngaho no gukodesha amazu y'igihe gito kugira ngo bakunde bibaruze amafaranga yabona kuboneka bagahita bisubira iyo bari bari ibyo ngibyo rero ntabwo ari byo kabone nubwo wenda n'uyajyanye nawe aba ari umunyarwanda naho agiye nawe agerageza kwikura mu bukene ariko ibyo ngibyo biba biganisha ku manyanga no ku makosa yatuma ba bagabo bo muri ribo bagukurikirana hanyuma rero nyuma y'iyi nkuru y'ayo mafaranga hari n'izindi tuzajya tugenda tugarukaho nakubaza ngo ayo mafaranga wowe wakugezeho wabyakira ute bakubwiye bati hagiye kuza tranche ya mbere ni 300,000 kemura bezuwe zawe zose kemura utubazo twose tukubangamiye mu mutwe wawe ku buryo andi azaza asanga nta kintu cyangwa se nta mbogamizi nta n'ikindi kintu cyo kuyapfusha ubusa wowe wahera kuki nigeze gutanga ikibazo kuri radio mvuga ngo kora umushinga wa 20,000,000 umushinga wo kuyamara vuba ku buryo wayarya ukayamara vuba 20,000,000 bankoreye imishinga icyo gihe narumiwe sanga hari abahanga mu kurya amafaranga noneho rero aya mafaranga wowe akugezeho wabyakira ute noneho aba baturage maze kuvuga uko bagiye bayakoresha bakoresha amafaranga yabo hari ikosa ubibonamo
ese aho ngahi wanyu icyo ni ikindi kibazo cya gatatu nta nkuru isa ni niyi yabi iri wanyu ngo yidusangize noneho tuzayisangire nabandi ibitekerezo ndi kubasaba niho nzajya nkura ibiganiro nubwo wenda nange hari ibyo nzajya ngerageza gutegura ariko nimwe muzajya mumfasha mujye mufasha Bwiza TV kugira ngo tubashe gusangira ibitekerezo nabandi noneho utubwire iwanyu byifashe bite dusangiza amakuru uko iwanyu byifashe hanyuma natwe tuzayasangiza abandi cyane ko abanyarwanda bari hanze mu bindi bihugu b'abanyarwanda twita abo mu ntara ya gatandatu abo ngabo nabo baba bakeneye kumenya uko byifasha aho ngaho iwacu mu midugudu atari ziriya nkuru tubyuka dusoma ngo umuntu yakoze ibi undi yafashwe undi yarashwe undi yishe undi ibyo ngibyo burya ntacyo biba bimaze ariko dukuru nk'utu ngutu baba badukeneye aho ngaho iwanyu byifashe bite niyo mpamvu nasabye abayobozi ba Bwiza TV kuzajya dukora ikiganiro nk'iki ngiki kugira ngo abantu bamenye iwacu uko byifashe hanyuma rero ntabwo nifuza ko tuzajya turambirana cyane nifuza yuko ikiganiro kizajya kiba kigufi ariko ibitekerezo bikaba byinshi bikangeraho ari byinshi cyane reka rero nsezerera ahangaha mbabwire yuko kuri Bwiza TV tubifuriza ishya n'ihirwe no kunezerwa mu byo mukora byose hanyuma tubasaba kudutera inkunga mukora subscribe muduha ibitekerezo nkuko nabisabye yemwe n'umunatanga inkunga nkuko iryo jambo ribibasaba cyane ko ibikoresho dukoresha hano biba bihenze bikeneye inkunga yanyu kugira ngo dukomeze dutegure ibiganiro bizajya bibanogera kugeza igihe tuzabahuza izindi televiziyo mwirirweho rero naho utaha mwari kumwe na Rutagengwa via Tera.